Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyaganira ku maturo. Ejo twaganiriye ku mpongano z'ibyaha cyangwa se igitambo cy'impongano. Twarebye rero ukuntu umuntu ahongerera ibyaha. Ushobora rero guhongerera ibyaha byawe bwite cyangwa se ibya mugenzi wawe, kuko igisabwa ahangaha ni ukuba wabonye urumuri, ukaba wabonye igikwiriye kigomba gukorwa, noneho ukagerageza kugikora mu mwanya wawe bwite cyangwa se mu mwanya wa mugenzi wawe, kuko watarabona urumuri nk'urwawe. Upfa kuba wowe ubona icyiza aho kigomba kuba, ukagerageza kugikora, ni ukuvuga mu mwanya wawe cyangwa wa mugenzi wawe, nk'uko Yezu aza kudupfira ntabwo ari we wikizaga, ahubwo we yabonye icyiza, yabonye aho ikibazo giherereye, ariko abona twebwe tutabibona. Aza rero guhongerera ku bwacu kugira ngo icyiza kize muri twebwe. Haleluya. Ndizera rero yuko tubyumva. Ntabwo guhongerera bisaba yuko uzajya guhongerera wenda ku byawe gusa, cyangwa se ngo uhongerere ngo kubw'abapfuye, cyangwa se ngo uhongerera mu mwanya wa mugenzi wawe, yaba ariho cyangwa se yaba yarapfuye. Tuvuge ushobora kuba uzi nk'umuvandimwe wawe witwaraga nabi ku kintu iki n'iki, noneho wenda ukavuga uti nshaka kumusabira kugira ngo azaronke ubugingo bw'iteka, nubwo nzi ko iki kintu wenda yakigiragaho intege nkeya. Wowe ukagerageza rero gushaka nk'igikorwa wakora mu izina rye, cyangwa se nk'ikintu wakora mu buryo bw'Imana, uti Mana umbone nka runaka maze umubabarire ibyaha yaba yaragukoreye akiri mu isi. Ibyo rero nibyo bita guhongerera ku bwawe cyangwa se ku bwa mugenzi wawe. Tugiye rero gukomeza tuganira ku bundi bwoko bw'amaturo, ariko mbere y'uko dukomeza hari ibibazo bibiri nifuzaga gusubiza. Hari abavandimwe bakeya wenda bagira utubazo akaba yabaza, ariko nkavuga ni nubwo afite icyo kibazo, wenda hari n'undi ushobora kuzahura n'umuntu ufite ikibazo nk'icyo, cyangwa se hari n'undi ugifite wenda utaragera ku gihe cyo kukibaza, hari n'utagifite, kuko buriya habwirwa benshi ariko hakumva beneyo. Ni ukuvuga rero ngo ngewe ngerageza kubwira abantu, ariko ntabwo bose babyumva kimwe. Niyo mpamvu nk'iyo umuntu abajije mba mvuga nti birakwiriye yuko tugerageza kumufasha kandi hatabayemo kwinuba cyangwa kwijujuta. Ikibazo kimwe ni ikibazo abantu wenda bakunze kwibaza. Hari abavandimwe barimo kumbaza batese umuntu yajya gufata kredi ya banki akayitangaho 1/10 kandi mu by'ukuri aba azayishyura. Umuvandimwe akavuga ati ngewe numva umuntu yatanga 1/10 kuri benefice ku nyungu yavuye muri cya gikorwa, ariko mu by'ukuri ayo mafaranga ya banki uba wakiriye ntabwo wakabaye yatangaho 1/10. Aho ngaho rero wenda ushobora nawe kuba wibaza gutyo cyangwa utekereza gutyo, ariko ngewe nagerageje kugusomera ijambo ryo muri Malakiya uko Uhoraho yabwiye Abayisiraheli. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo icya mbere ngewe mbwira abantu, gutanga ni mu mutima, ntabwo gutanga ari uko bibaye itegeko. Banza wumve icyo umutima wawe ugiye gutanga. Niba wumva kikuremereye ukihorere, niba wumva bikoroheye ubikore. Iryo ni ryo banga rya mbere ryo gutanga. Haleluya. Ibanga rya mbere ryo gutanga ni ukumva mu mutima wawe urekuye. Niba rero wagize amahirwe wabonye iyo kredi cyangwa se wasabye kredi amaherezo ukayibona, gutangaho 1/10 birashoboka. Ngiye kugusobanurira rero ukuntu bishoboka. Bishoboka mu buryo waba uvuga uti aya mafaranga nyakesheje Imana, niyo iguhaye kuyabona. Impamvu rero nayo ndayigusobanurira, hari benshi basaba amakredi. Ngenzi neza ko hari abantu benshi bajya bavuga bati reka dusenge ndi gusaba kredi bayime, ariko kredi ntiboneke. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, hari igihe umuntu ajya gusaba kredi wenda agasaba menshi bakamuha makeya kandi wenda yari afite umushinga uremereye. Bityo rero ni ukuvuga ngo niyo mpamvu navuze ntugize amahirwe n'iyo kredi ukayibona, reka turebe ukuntu iyo kredi wayikoresha. Niba rero ugize amahirwe iyo kredi uyibonye,
hari ukuntu ushobora kuvuga uti ngewe ngize amahirwe muri wenda mu bantu 10 cyangwa 20 bayisabye n'injye uyibonye, kandi mu by'ukuri kredi bayanditse ku mazina yawe, ni ukuvuga ngo ni amafaranga yawe, niyo bayiguhaye bayishyira kuri konte yawe. Ni ukuvuga rero ngo wagenda akavida konte yawe yatwara ya mafaranga yego ya banke, ariko kandi ari mu mazina yawe. Ndizera ko turi kuhumvikana. Nuvuga ngo bayatanga yagiye mu mazina yawe. Nuvuga ngo ya mafaranga aba yabaye ayawe. Ngewe urugero, ngewe mu Mararungu Marie Louise nasabye kredi muri banki. Banki rero yaje kumpa kredi. Ya kredi rero bayashyira ku mazina y'umu Mararungu Marie Louise. Ni ukuvuga ngo amafaranga aba yabaye yanjye. Kuko ngewe mba nemeye kuyakoresha uko mbyumva. Icyangombwa nuko nibuka ko ngomba kuzayishyura, ariko ningiye uba wabaye responsable w'iyo kredi. Kubw'ibyo rero nshobora kuvuga ni ngize amahirwe wenda mbonye kredi nari nkeneye akambaro akenda nkajya kukagura. Ngize amahirwe ndi kredi ije nari mfite wenda ideni rya runaka, reka mbanze ndagize ibya runaka noneho nkomeze gahunda zatumye nsaba iyi kredi. Ibyo byose ni ibintu abantu bagena. Ujya ubona abantu benshi cyane amara kubona kredi agahita wenda agenda akagura imodoka. Mbese muri make aho kredi yageze usanga ko ubuzima buhita buhinduka. Icyo nashakaga kukubwira rero, niba ya kredi nyibonye nari nkeneye igitenge, niba ya kredi nari nyibonye nari nkeneye wenda kurihira umwana ishuri, ntago mvuga ngo sinyakoraho ngo kubera ko umushinga wenda tuvuge nakoze umushinga muri banke, uwo mushinga niwo bampereye ayo mafaranga. Uwo mushinga rero wenda tuvuge ko nakoze umushinga wo guhinga wenda imbuto, noneho bakampa amafaranga yo kugira ngo nzahinga imbuto. Ntabwo rero wenda kuvuga ngo naguze igitenge ntabwo ari uguhinga imbuto, kwishyura abanyeshuri minerivare ntabwo ari uguhinga imbuto. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo aya mafaranga kubera ko aba ari mu maboko yanjye ndi buyakoreshe, ariko nzirikana ko nzayishyura. Icyo ngicyo navugaga ku ruhande rwanjye bwite. Niba ufite umuvandimwe urwaye, niba ufite umubyeyi urwaye, ntabwo wavuga ngo yango ntabwo nakora ku mafaranga ya banke, ngo ni kredi bampaye ngo napfe ngo nta kundi. Ahubwo uravuga uti bwa amafaranga yaje reka nyakoresha ibi ngibi bikenewe, ariko nzi neza ko nzayishyura. Ni ku ruhande nge navugaga ndi kubanza kukwereka ku ruhande rwawe bwite muvandimwe, cyangwa rwanjye bwite nk'umuntu. Ninjye rero ku ruhande rwanjye nk'umuntu ndaza gusanga ya kredi nabonye hari ibyiza mfasha gukemura wenda byari bindemereye. Ninjya mu ruhande rw'Imana rero ndaza gusanga ya kredi ntakagombye kuyimaho 1/10 Imana, cyane cyane ko mba ngomba kumenyesha Imana amakuru yanjye. None se ubwo uzavuga ko iyo kredi utayifite? Ni iki ijambo ry'Imana muri Malakiya rivuga? Ngo murambeshya kuko uburi kubeshya Imana. None se ayo mafaranga ntuyafite? Genda ateruraho ugenda ubwira Uhoraho uti waruzi ko nabonye kredi. Arabizi yego, ariko burya kuyateruka yamushyira ni uburyo bwo kumwereka ko ntacyo muhishe. Ngewe rero nemera yuko umuntu ashobora kubikora mu buryo bwo kugira ngo wereke Imana ko ntacyo yihishe, ariko kandi unayishinganishe ibyo ugiye gukora. Kuko ushobora kuba utatanze n'icyo cy'icumi cyangwa se wagitanze ibintu bikagenda bigahomba. Iyo bihombye rero ni ukuvuga ngo ugomba kwishyura uko byamera kose. Ko banke ntabwo igaruka ngo uvuge ngo turabibona ko wahombye ngo byihore kutwishyura. Uko byamera kose banke urayishyura. Ubwo rero iyo byagenze gutyo, niho ujya kubona ukabona abantu bataye umutwe basaze, warabuze ubwishyu, ariko n'Imana itari mu ruhande rwawe kubera ko itigeze imenyeshwa iryo deni wafashe. Ubwo rero 1/10 kuri kredi ya banke ngitanga mu buryo bwo kugira ngo mbwire Imana ngo nafashe amafaranga, ariko kandi nayisabe ko izamba mu ruhande kugira ngo ya mafaranga azishyurwe. Ndizera ko aho ngaho tugerageje kumvikana. Ndizera ko buri wese ari kugerageza kubikurura no kubyiyegereza kugira ngo yumve uko twakabaye dutanga ituro rya 1/10. Icyo rero ndi kukubwira muvandimwe niki nuko gutanga bya mbere na mbere nibivuye ku mutima. Niba wumva bikuremereye byihorere, ariko kandi nonahomba kuri wa mushinga wakoresheje ya mafaranga, wenda wagiye urahinga, noneho umaze guhinga izo mbuto haza wenda udusimba turazirya, ugasanga uko wari wateganyije kuzunguka ntago bigenze gutyo.
icyo gihe iyo watanze kimwe cy'icumi nibyo Imana uhoraho avuga ati nimungerageze maze murebe nzabuza inzige cyangwa isenene, izindi bibiliya zivuga inzige kuko mbese ni ikintu gikomeye cyane kubangiriza imyaka. Erega ibyo ngibyo nicyo uba wagiye gushinganisha. Ni ukuvuga ngo niba wemera yuko ayo mafaranga cyangwa se iyo credit ushaka kuyifata ikagupfira mu ntoki, genda ujye kwishingana kuhoraho umubwire uti rero dore ndayafashe, undinde inzige, undinde ibyonnyi, undinde guhomba, Mana dore ngaye. Ubwo rero ntabwo ubugize nabi. Tuvuge rero uri umugore cyangwa se uri umugabo, ntushobora ubundi ntibikwiriye ko wafata credit ngo uhishe uwo mwashakanye, kuko igihe bizaba byakuyobeye ntabwo usaza kumutakira kuko atigeze amenya igihe wayafatiye. Kubw'ibyo rero muvandimwe, kubwira Imana ko ufite credit, kubwira Imana ko hari aho urimo gushaka credit ntabwo ari amakosa. Abantu benshi rero bakunda gusengera amakredi, nibyo navugaga, ukaba uri gusaba loan muri banke ukavuga uti nimunsabire rwose iriya deni iriya inguzanyo nyibone. Inguzanyo se ko wasenze Imana ukayibwira uti Mana mfasha mbone inguzanyo, kuki watinya kubwira Imana ngo Mana ya nguzanyo nayibonye? Urumva rero mu gutanga amaturo hari igihe tuba nk'abantu bikunda tukirebaho tukitindaho bigatuma iby'Imana tubikiramo logique ndende. Ngo none se ngo Imana yansaba ngo kuyiha kimwe cy'icumi ngo kandi ari amafaranga ya banke nzishyura? None se muvandimwe, niba wa mushinga wawe upfuye, niba bya bintu wateganyaga gukora bipfuye, ninde uzagufasha kwishyura? Si uhoraho Imana se? Kubera ko azagufasha kwishyura akaba ari umufatanyabikorwa wawe, nta mpamvu yo kumuhisha aho wakuye amafaranga. Haleluya. Icyo rero tugerageze kucyumva, nutacyumva wenda muri sanse y'uhoraho ugishyire muri sanse yawe bwite, ku buryo bwawe bw'umubiri, urebe wowe n'ibibazo byawe bisanzwe, urebe wowe niba ufite imodoka, ntabwo imodoka yagira ikibazo ngo ihere aho ngaho mu rugo ngo nukubera ko ufite credit ya banke ngo ntiwayakoraho ngo kuko atari cyo wayasabiye. Iyo ufite amikoro aho yaba yaraturutse hose ukemura ibikuremereye. Ikibazo rero cya kimwe cy'icumi nacyo tukwiriye kucyumva nk'aho ari ikintu tugomba gukora, kuko niko ijambo ry'Imana ribivuga. Haleluya. Ngewe rero mbwira abavandimwe, ngewe ngerageza gusobanura ibyanditswe, ntabwo ngewe mpimba. Bibiliya nsoma ntabwo yanditswe nanjye, Bibiliya nsomamo yanditswe nayisanze uko kuko yanditswe nyine na Kiliziya niyo yiduhaye. Bivuga iki rero? Ngewe igihe nzaba ndi gusoma, ujye ufata Bibiliya yawe, kenshi na kenshi nakubwira tugiye gusoma aha n'aha, ujye ufata Bibiliya nawe uhashake, urebe niba ibyo ndi gusoma koko bihura n'ibyo nawe ufite. Kuko ushobora kuzavuga utari uyu mugore n'ibyo ahimba, ntabwo mbihimba, ngemba nabisomye muri Bibiliya. Reba muri Bibiliya urebe ko tugendana. Haleluya. Kuko hari igihe mvuga nk'amagambo wenda abantu bakumva arabaremereye bagahindukira ngo ariko uyu mugore se urandenganya, nje nguha umurongo, ntabwo ngewe singutegeka kuwugendamo, nerekana igikwiriye. Haleluya. Nerekana icyo twakagombye kuba dukora, ariko ntago ntegeka ko ugomba kubikora gutyo. Ngewe ndavuga nti naje iwawe, haleluya, naje ku bikingi by'amarembo yawe cyangwa se mu rugo rwawe kugira ngo nkwereke umurongo ukwiriye, ariko ntabwo naje kugira ngo ngukorere umurongo ukwiriye cyangwa ngo utegeke kugenda mu murongo ukwiriye. Icyo rero cyumvikane neza muvandimwe, aho ngaho ndahasobanuye. Ikindi kibazo rero abantu bakunze kubaza, hari abantu banyohereje texte ya papa ivuga ngo niba ugiye gusengera ahantu bakagusaba amafaranga mbere yo kugusengera, aho ngaho ntukajye kuko Yezu ntabwo aba ahari. Ibyo nibyo rwose 100%, kandi nanjye ndabyemera, ni nako mbivuga. Ariko twumvikane, papa ntabwo yavuze ngo niba ugiye mu misa bagasaba ko mutanga amaturo ngo uzasohoke, ntabwo ariko bivuga, kuko niyo tugiye mu misa bazana uduseke tugatura. Cyakora ibyo papa avuga kandi biri byo, nuko hari abantu bameze gutyo, akakubwira ati mbere yuko ngusengera abanza ushyira amafaranga hariya. Nukuri bariho pe, bariho, ariko si twebwe, kuko ngewe nta muntu ndabwira ngo mbere yuko nkohereza audio banza wishyure, nta tarifu. Ngewe ndakubwira ni
wowe mbwira izina ryawe cyangwa umpe nimero yawe ngo ushyire kuri gurupe, asigaye wakumva audio ukareyajisa, wakumva audio ukicecekera, njyewe nta kintu na gito biba bintwaye. Nuzumva ukumva zikubihiye uzavamo. Ibyo bintu mpora mbivuga, ntago nguhambira muri audio kandi nta giciro nashyizeho. Haleluya. Kubw'ibyo rero abantu nibareke kwitiranya, ko ntekereza ko ari nk'abantu banyereza iyo texte yarangiza agashyiraho commentaire ngo none se ngo kuri kutubwira gutanga amaturo ngo aho ntacyo byaba bihuriyeho n'ibi ngibi, ukumva ko wa muntu mu yandi magambo ashaka kuntunga urutoki ko nanjye ubwo ngo garuko ndi kubigenza. Ntago ariko bimeze, ngewe icyo nkora ni ukugusobanurira ibyanditswe, hasigaye nawe ukabigendamo. Haleluya. Nta tarifu n'ukuri, n'umuntu uzabwira undi akavuga ngo kugira ngo ubone audio ngo bisaba amafaranga ya naya, n'ukuri muzamenye ko abeshya. Kandi naravuze nti utanze kimwe cy'icumi ushobora gufasha umukozi w'Imana, ariko si njyewe. Ibintu mbese budi gusaba mu magambo muravuga. Umukozi w'Imana ntabwo ari umumararungu Marie Louise gusa, ufite abakozi b'Imana benshi uzi, fasha umwe muri abo ngabo. Njyewe narakubwiye ni ntumpangayikire pe, ibyanjye haraho Nyagasani yabishyize. Ibyanjye rwose humura ntabwo biri mu biganza byawe, wowe irebe wowe n'Imana yawe. Haleluya. Haleluya. Ngenda kubwira nirebe wowe n'Imana yawe, kuko hari abantu bajye bagira ngo wenda hari ndashaka kunyura muri zi audio kugira ngo nsabe. Ntabwo ariko bimeze, ntabwo ariko bimeze rwose. Nta muntu uzabwira ngo none ngo mfasha ngo kubera ko wumvise izi audio. Ntabwo ariko bimeze rwose, ntabwo ariko bimeze rwose. Nongere mbivuge mbishimangira, kuko nta muntu nikeze mbwira ngo kugira ngo ubone audio ngo tarifu nayangaye. Ntabwo biriho. Ariko rero ntabwo bibujije ko hano ku isi bikiriho. Hari amadini menshi cyane, hari abakozi b'Imana benshi cyane akubwira ati ndagusengera ari kurishyura. Ibyo biriho rwose. Muvandimwe, niba utarahura nabyo ntugahakane ko bitabaho. Bibaho pe, bibaho. Hari abantu benshi cyane bavuga bati mbere yuko ngusengera urabanza wishyure, cyangwa se akakubwira ati reka dusengera akazi kawe, ariko numara kukabona uzampa kimwe cy'icumi. Bibaho pe. Cyangwa uzaterura umushahara wume. Bibaho pe. Kubw'ibyo rero ndagira ngo nkubwire ngo niba umuntu abikubwiye gutyo, ni wowe uzamenya ngo ndagenda nsengere cyangwa se ndabiretse. Njyewe ntabwo ndi bugutegeke ngo uzemera gusengere cyangwa se ngo uzabireke. Oya, njyewe ndakubwira nti kubw'ibyo rero wowe uzamenya uko ubigenza. Ariko niba wemeye ko mugiye gusenga kugira ngo Imana iguhe akazi kandi ukamwemera ko uzamuha kimwe cy'icumi, ubwo kibaye iki isezerano, kibaye iki umuhigo. Iyo udahiguye rero nabyo biba ari ikibazo. Haleluya. Gusa abo bakozi b'Imana nabo bariho bameze gutyo. Njyewe ikintu nakubwira wenda nkora nuko nkubwira ni icyifuzo cyawe kizane tugishyire imbere ya Yesu. Nasubiza azasubiza, nadasubiza ubwo n'ubushake bwe. Ntabwo njya nkubwira ngo reba niba udafite akazi zana rwose dusenge, numara kubona akazi uzagira icyuma. Ntabwo nigeze mbikora ibyo bintu, nta nubwo nzabikora. Haleluya. Nta nubwo nzabikora. Kubw'ibyo rero ndagira ngo bavandimwe tugerageze kumvikana no koroherana muri izi za audio, kandi tugerageze no kureba iki ijambo ry'Imana rivuga. Nukuri njyewe ngerageza iteka gushaka isomo rijyanye n'icyo turi buganireho, riri muri Bibiliya, kandi nkahagusomera nkakubwira nti reba aha n'aha murongo uyu n'uyu, umutwe uyu n'uyu, murongo uyu n'uyu, nawe ujye ubikora. Ariko hanyuma nubona wenda niwumva mbisobanuye nabi, uzajya ugerageza noneho nawe wicara usenga Imana, kuko Yesu yaratubwiye ati icyo udasobanukiwe ujye ushengerera nzagusobanurira. Haleluya. Amaturo rero, gutanga amaturo, icyambere gikomeye no gukura ku mutima, kuko ushobora no gutanga 7 ku 10 by'amaturo. Ngewe njya nguha ingero z'ibyagiye bimbaho. Nakubwiye umukene Nyagasani Yesu yambwiye guha amafaranga rero maze gufata ya credit. Ntabwo rero ari kimwe cy'icumi. Iyi Imana yakwigombye igukoresha nibirenze ibyo wowe watekerezaga. None uhoraho rero akubwira ati mpa kimwe cy'icumi, nacyo rero kigutera gukambya agahanga. Kandi naho wakambya agahanga muvandimwe, umenye ko ari wowe ubwawe urimo kwisibira amayira, kuko umugisha nuza uzazi wawe ntabwo uzazi wanjye. Ibyo bintu mpora mbivuga, nkavuga ninge ndi kukwereka inzira, ariko ntabwo ari njye uzayikugenderamo, cyane cyane ko n'umugisha uzaronkamo atari wo ngewe nzaronka.
ngewe rero kuba nabikubwira cyangwa nkabikwereka ubwabyo bijye bikubera impamvu yo kwisuzuma, uvuga uti mbese niba koko waraho Imana bivuga gutya nge mpagaze ne? Haleluya. Iri jambo ry'Imana cyangwa izi audio zaje kudufasha kurushaho kwireba mu ndorerwamo y'ubutungane, uhagarare uvuga uti ngewe najyaga ntekereza ko mfite isura nziza ariko burya mpengamye imisaya. Utangire usenga Imana kugira ngo imisaya yawe ihenguke, cyane cyane ko guhenga mu musaya kwawe byatewe nawe. Tangira rero ukora iby'Imana igusaba imisaya yawe ihenguke. Si icyo ngicyo mpora mbabwira. Ubwo rero tugiye gukomeza tureba ku bundi bwoko bw'ituro, kandi no kuri Imana iguha umugisha kubyumvise, kandi uzajya ufasha n'abandi kubyumva bikurikije uko ijambo ry'Imana ribivuga. Haleluya. Tugiye rero kuganira ku ituro ryo guhigura umuhigo twahigiye Imana. Kenshi tujya twiyemeza tukavuga tuti Mana nunkorera iki nzagushima, Mana nungirira gutya nzagushima, Mana nugira gutya nzaguha ituro ry'ishimwe. Burya iryo turo ry'ishimwe ritandukanye n'iryo guhigura umuhigo. No kuvuga iki rero? No kuvuga ngo ituro ry'ishimwe ushobora kuritanga buri gihe kwibera ikintu Imana yagukoreye, ariko iryo guhigura umuhigo ryo uritanga rimwe gusa. Haleluya. Tubyumvikaneho. Abantu benshi rero bajya bakunda kwitiranya ituro ryo gushima Imana n'ituro ryo guhigura umuhigo. Biratandukanye, kuko uravuga uti Mana numpa akazi wenda nzaguha umushahara wanjye wa mbere wose nzawuguha. Ubwo ni umuhigo uhigiye Imana. Cyangwa se ukavuga uti Mana numpa akazi rwose nzareba umwana w'umukene nishyurira minerivare wenda ukwezi cyangwa se igihembwe cyangwa umwaka. Uwo ni umuhigo. Iyo rero ubonye akazi nk'uko wari wabisezeranye n'Imana, uba ugomba gutanga wa muhigo wahigiye Imana. Ugomba gutanga rya turo wemereye Imana, ariko ukaritanga hehe? Mu bikorwa. Ntabwo uriterura ngo urijyane mu rusengero, kubera yuko wemereye Imana ko niramuka iguhaye akazi uzagira gutya na gutya. Burya umuhigo uba uri, navuga ngo ubu uri presi, ni ukuvuga ngo ubu ufite uburyo mbese navuga ngo bwumvikana uzahigurwamo. Mana nunkiza iyi ndwara wenda nzagushima. Ubwo icyo gihe ni ukuvuga ngo iyo ari uwo muhigo uko uyibwita Imana nubikora nzagushima, icyo gihe iyo Imana ibikoze uhamagara inshuti n'abavandimwe ukababwira uti nari narahize umuhigo uko Imana ninkiza nzashima, none ndagira ngo nyishime. Bikaba bitandukanye rero na kwa kundi uzicara ugasanga hari n'ibindi Imana yagukoreye, hari n'ikindi ejo yagukoreye n'ejo bundi yagukoreye, ukavuga uti reka ngushime Mana. Ibyo biratandukanye rero. Guhigura umuhigo rero abantu benshi bijya bibananira, kubera yuko duhiga tubabaye, ariko ibyishimo byaza Imana tukibagirwa ko twavuganye nayo. Ibyo rero nibyo Nyagasani akunze kuvuga, avuga ati ikiruta kuri wowe nuko utahiga, aho kugira ngo uhige umuhigo ntuzawihigure, kuko iyo utawuhiguye bisa naho biba ari ukubeshya Imana, uba wabeshya Imana mu by'ukuri. Byiza rero muvandimwe wanjye nkunda, tekereza uvuga uti Nyagasani yangiriye gutya, kandi nanjye nari naramwemereye ko nzagira gutya, maze uhagurukire guhigurira umuhigo wahize. Kuko igihe utawuhiguye uba ukwanditseho kandi ari icyasha kuri wowe, riba ari ideni ufitiye Imana, kandi iryo deni kuko Imana iba yarabaye indahemuka, nawe uba ugomba kuba indahemuka ugahigura umuhigo wahigiye Imana. Haleluya. Abayisiraheli rero bagendaga babwira Imana bati Mana nutugira gutya tuzagukorera. Ibyo ntibigeze babikora. Ni nacyo cyatumye ahanini bagaragara nk'inkundamugayo mu maso y'Imana. Mana rwose nutuvana aha hantu nukuri tuzagukorera. Imana ikavuga iti koko munyemereye ko muzaba ubwoko bwanjye? Bati turabikwemereye. Bati ibyo warahavuze byose turabyemeye. Nuko bakaba barabyemeye. Ariko bakwigira imbere gatoya ugasanga bya bindi Uhoraho yavuze babihinduye ubusa, ugasanga bya bindi Uhoraho yavuze babihinduye amanjwe, bakigira mu mubiri, bakibagirwa ibyo bavuganye n'Imana. Ko nta kaga rero gakomeye, kandi ako kaga gakunda kutubaho twebwe bene muntu. Iyo duhiga tubabaye cyane, tukabivuga rwose tubabaye kandi tubikuye ku mutima, ariko iyo tumaze kubona igisubizo cy'icyo twavugaga duhita twibagirwa ibyo twavuze.
abantu benshi rero benshi cyane bafite umugayo mu maso y'Imana kubera kudashaka guhigura umuhigo bahigiye Imana. Muvandimwe nkunda rero, uyu munsi Nyagasani Yezu yashatse kugira ngo nkwibutse iryo turo ryo guhigura umuhigo wahigiye Imana kugira ngo urikoreho. Birashoboka ko waba warawize kera ukaba utarigeze uwihigura, Imana ikakugirira ubuntu na nyuma yaho ikaguha undi irindi sezerano ikarisohoza ukiri muri ya mihigo ya mbere. None uyu munsi umaze kumenya ko hari ituro ryo guhigura umuhigo, uravuze utereka mpaguruke mpigure imihigo nagiriye Imana. Birakwiriye rero kureba ukavuga uti igihe iki n'iki nasezeranye n'Imana, igihe iki n'iki nasezeranye n'Imana, ukamenya imihigo utahiguye, ugatangira gukora wihigura umuhigo wagiranye n'Imana. Haleluya. Niba waravuze uti Imana numpa urubyaro nzagushima, nukuri urubyaro ukaba wararubonye ndetse bakaba bamaze gukura, birakwiriye ko uhigura umuhigo wo gushima, kuko ku Mana ntarirarenga. Haleluya. Nubwo wibagiwe, nubwo warangaye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ni igihe cyo kugira ngo wibuke amagambo wabwiye Imana cyagiye wari ubabaye, cyagiye wari uri mu kaga, cyagiye wari uri mu ngorane zatumye wemera yuko uzakora ibi n'ibi nuramuka ugenje gutya na gutya. Umuhigo rero uba hagati y'abantu babiri, hari uhiga n'uhigirwa. Ni ukuvuga umuhigo mu yandi magambo ni ukwiyemeza. Hari uwiyemeza, hari n'uwo wiyemereza imbere, hari usezerana, hari n'uwo usezeranya. Ni abantu babiri rero. Noneho rero iyo uwasezeranye ateshutse ku masezerano ubwo abahemutse, iyo uwasezeranyijwe ateshukiwe ku nshingano nawe abahemukiwe. Mu yandi magambo ndashaka kuvuga ngo hari icyo wowe wabaye usezeranya, hari icyo wasezeranyije Imana, ko niramuka ikugiriye gutya nawe uzagenza gutyo. Warayigerageje, wagerageje Imana, wagerageje Uhoraho, kandi yarakubwiye ati nimungerageze. Rero warahagurutse ujyana ituro ryo kugerageza Uhoraho. Umaze rero kumugerageza, Uhoraho yashohoje isezerano. Haleluya. Aguha bya bindi warubabaye cyagihe. Bimaze kuza rero ntago byakubereye impamvu yo kuvuga ngo reka nshime Imana, ahubwo wongeye gusa naho ugiye mu kintu cyitwa gusinzira, kandi usinzira utararangiza isezerano wagiriye Imana. Ngicyo bita umuhigo. None Uhoraho Imana aragira ngo wibuke aho wavuganye nawe, wibuke ibyo mwavuganye, nka kwa kundi yazaga akabwira Abayisiraheli ati mwibuke aho nabavanye. Haleluya. Muvandimwe, igihe kirageze kugira ngo wibuke aho Imana yakuvanye, nawe uhigura umuhigo wayihigiye. Birashoboka ko Imana yabikoze utarahize, ko hari igihe uvuga uti Mana we, uti ndananiwe, uti nuntabara Mana, uti nzagushima. Burya ubukoze umuhigo. Kandi iyo tubabaye burya biratworohera cyane kubwira Imana ko tuzabikora. Imana nubikora rwose nzagushima, Mana nzagira gutya. Nukuri iyo kenshi, ntago mvuga ngo ni bose, ariko abenshi iyo bimaze gusohora bibagirwa icyo bavuganye n'Imana, bibagirwa uwabahaye, bibagirwa isezerano bamuhaye, bibagirwa icyo bamubwiye. Kubera iki rero? Kenshi na kenshi tunanirwa guhigura umuhigo twagiriye Imana kubera impamvu zinyuranye. Hari isi idukurura, hari sekibi natwereka yuko nta cyagenze. Tuvuge wasabye umwana yamara kuvuka akarwara wenda bronchite, ukajya mu rugo kurwaza umwana, ngaho wavuye kwa muganga wasubiyeyo, ntiwibuke gushima kubera yuko umwana yarwaye bronchite, cyangwa se yavukanye ikibazo iki n'iki, cyangwa se yagize, wasabye umwana Imana iramuguhaye. Rero higura umuhigo ushime. Hari byinshi rero bituma tudahigura umuhigo. Hari nk'ibyo se kibagenda dutambika imbere, hari ibyo twebwe ubwacu twishyirira imbere, hari ibyo mbese isi igenda idukwega itwereka. Ibyo byose rero tugomba kubirengaho. Haleluya. Tukibuka ko icyari kitubabaje kirya gihe Imana yagikoze. Haleluya. Hari igihe rero tudahigura umuhigo umwe bigatuma n'iyindi yacu ihagarara. Tuvuge wenda nasezeranyije Imana nti numpa akazi nzagushima, nzahamagara. Kandi akenshi na kenshi ntabwo tuvuga ngo Mana ngo numpa akazi nzagushima. Reka da, Mana nzafata umushahara wanjye wose mpamagara inshuti n'abavandimwe mbicaze mbabwire. Mbese urahiga kubera ko nawe uba ubabaye. Burya iyo tubabaye turavuga.
ubwo Imana ikakureba ikavuga iti mwana wanjye koko ibyo bintu uzabikora, uti Imana ndakurahiye nukuri ukarahira ukirenga uti nzabikora, Imana iti reka nza nanjye nkugerageze nkwereke, bikaba birasohoye akazi ukabura kabonye, wamara kukabona ukibuka rwose ko no mu rugo hari inzara kubera ko ubushomeri bwari bumaze igihe, tereka rero mbanze ngura ibiryo kwezi gutanzashima Imana rwose nzabikora nkuko twabyumvikanyeho, ibiryo ukagura wenda no mu rugo ibyaba bikenewe bigakorwa rwose ibintu bimeze neza. Ukwezi kwa kabiri nabwo burya biba bitaramera neza kuko bwa bukene bwabakubise imyaka 10 ntago waburangirisha ukwezi kumwe, ubwo ugakomeza kujya mu bwo kwisana, abavandimwe bakaba bamenye ko wabonye akazi. Famille africaine rero turabimenyereye, bakaba baraje baterega na wa murumuna wawe yaratsinze, na wa mubyara ba onkere bakaza, bahatante bakaba barabonetse kubera ko babonye akazi, nuko famille nyine bakaza bakakwirundaho, uje gusaba agatike, urwaye amenyo ugomba gukuza, mbese bakaba baraje babaye benshi, ubwo ibibazo bikaba byavutse, watangiye kagashara watangiye kujya ugateramo imirwi igenda kwa batante, kwa ba onkere, kwa bakuze, kwa ba mbese babande. Se kibi nawe akabireba akavuga ati byose, akabashyizemo n'izindi ndwara zitari zihari, papa na mama bakaba barwaye kuki bafite, niba se wenda udafite ababyeyi mwana akaba arwaye nibura mbese muri make agashyiraho n'ikindi kintu kibaye nk'ikigeragezo hafi yawe cyane, ukajya muri ibyo ugahugira muri ibyo, ukamera nk'upfundapfunda umutwe mw'isi, ukibagirwa cyangwa se ukaba unabyibuka ariko utari gushobora kubyirengagiza ngo ushime Imana. Aho niho abenshi rero dutsindirwa, niho abenshi tuba tuvuga tuti Imana nukuri twatsinzwe. Nukubera iki rero isi iradukurura mbese se kibi nawe ashyiramo umunyu kugira ngo rya sezerano ryawe ritazasohora. Nawe rero iyo udasohoreje Imana isezerano urumva ntawe umugisha se. Nitwabiganiriye se tureba icyiza cyo gutanga icya 10 n'amaturo, nitwabiganiriyeho muri Malakiya. Ubwo rero iyo bigenze gutyo wamujya amigisha myinshi ntabwiza, inzige zikaza zikakurira imyaka, niwitwe umunyamahirwe kandi ntuture mu gihugu cy'umunezero. Nuko rero ukibera mu mubabaro, ugahora mu bibazo, n'indwaje ni wowe ninde mbese ibibazo bikaba birebire. Ariko iyo haleluya wibutse ko ari icyo wavuganye n'Imana, ukavuga uti Imana ibi byose byarashobokaga ko bibaho kandi nta kazi mfite, ntabwo bari gupfa. Muvandimwe humura, ntago uwo muntu yari gupfa ngo nukubera yuko wakoreye Imana. Iyo uza kuba utarabona akazi n'ubundi uwo gupfa warapfa, uwo gukira arakira. Wibuke rero ko hari ab'Imana yakijije bitanyuze muri wowe. Wibuke ko abavandimwe bawe barwaye, hari aho Imana ishobora gukura ubundi butabazi ikabagira neza bidaciye byanze bikunze kuri wowe. Kubw'ibyo rero we banza uhigurire umuhigo wahigiye Imana, ufate uko mbese ntago nakubwira ngo ufate umushahara wawe, biterwa nuko wavuganye nayo. Si nkubwira ngo ugire gutya kuko biterwa nuko wavuganye n'Imana. Umuhigo burya nibanga rya babiri, ni wowe n'Imana yawe. Njewe icyo ndi kugutungira urutoki uyu munsi, nayo magambo wavuze ubabaye, nayo magambo wabwiye Imana kandi uyisezeranye. Uyu munsi igihe kirageze kugira ngo ya magambo uyasubiremo ari kuyasohoza. Haleluya. Niba wisuzuma ukavuga uti uhoraho icyo namusabye yaragikoze, nawe rero igihe kirageze cyo kugira ngo uhoraho umuhe icyo wamusezeranyije, maze ubone kongera kumusaba ikindi. Kuko nutabikora imigisha myinshi twarabyumvise n'ukuri. Hari igihe ntungira abantu urutoki bakagera ari ngo ni ngewe ushaka ibyanjye bwite nkuko nari namaze kubivuga. Ntabwo ariko bimeze. Ngewe mba ngukangura muvandimwe nkubwira nti kanguka, wibuke icyo wavuganye n'Imana maze ugikore. Haleluya. Hari abantu rero turi kumwe muri audio bumva inyigisho bagaceceka, ariko yakumva akajambo kamwe agafatira kuri ako ngako, agafata akantu kamwe ngo ariko uyu muntu ngo ntashaka ko tumuha amaturo. Nta maturo nshaka rwose, ibyo nongere mbisubiremo 100% nzahora mbivuga. Ariko muvandimwe ndakubwira ni reba amasezerano wagiranye n'Imana, reba uburyo wavuganye n'Imana, uhigura umuhigo wahigiye Imana. Umugisha uzazi wowe ntago uzazi wanjye. Mukanya kashize Yesu yasharangaririza arambwira atariko ati buri impamvu abantu bibaza kugutanga ati biterwa n'umutima mubi bafite.
umuntu ugifite ikintu cyo kwibaza ngo ese uriya namuha, ese natanga gute, ati uwo muntu aba afite umutima mubi. Nicyo bishatse kuvuga, kuko umuntu ufite ubuntu iwe haba hafunguye. Iyo hafunguye rero nta gukumira kuba guhari. Atari ko iyo umuntu agitekereza ngo ese Yezu namuha iki ngiki, ese Yezu namubwira ko mfite iki ngiki, ati uwo muntu aba ari igisambo. Niko yambwiye maze gukora iriya audio ya mbere. Niko Yezu yambwiye ati erega wikwirwa uvunika, ibisambo naho wabibwiza iki ntago bizumva. Ariko umwana w'umugisha ibingibi yabyumvise kandi yumvise icyo akwiriye gukora. Wibuka muvandimwe ko Yuda yari muri ba 12, ariko wa mwana nyagucibwa yaranze ava mu bandi. Si ukuvuga ko yabwiwe amagambo atariyo, si ukuvuga ko bajyaga kurya bakamuheza, si ukuvuga ko Yezu yamwangaga, ahubwo yari inaniwe. Uwo mwana nyagucibwa rero n'uyu munsi turacyari kumwe nawe mu isi y'uyu munsi. Ni ukuvuga ngo ahantu merutse mu butumwa ijambo cyane cyane nababwiye, nawe nshaka kugira ngo nongere ndikubwire muvandimwe, ni ijambo ry'umubibyi. Uwo mubibyi agiye kubiba, akabiba ingano nziza, bwacya hakaza umwanzi akabiba urumamfu. Noneho rero abakozi babibonye barazamubwa bati ese ko tureba mu gihe cyo bitangiye gukura, kuko bikiri bito byarasaga, ariko bitangiye gukura babona urumamfu, babona n'ingano ko ntibisa. Baragenda baramubwira bati se ko duheruka kubiba ingano nziza, imbuto nziza, ruriya rumamfu rwavuye. Arababwira ati bira n'umwanzi wabikoze. Baramubwira bati twemerero tugende turandura urumamfu hasigara ingano. Aravuga ati rero muramutse mugiye kurandura urumamfu hari n'ingano za kwangirika. Ngewe iyo vanjiri yo bayisoma ndayumva, kuko kubera gukurira wenda nk'ahantu bahinga ndabyumva. Hari igihe urandura ikintu wenda tuvuga ari nk'icyatsi kibi kikarandukana, niba ari n'ibishyimbo bikiri iruhande nabyo bivamo bigapfa, kandi wenda byari kuzera. Ubwo nicyo Nyagasani yavugaga. Aravuga ati reka mubyihorere bikurane. Haleluya, mureke bikurane. Haleluya, iryo jambo niryo nshaka kugira ngo wumve muvandimwe. Yaravuze ati mureke bikurane, ku munsi w'isarura nzabivangura. Muvandimwe rero nagira ngo nkubwire ngo Sekibi aturimo, Sekibi ari gukora, kuko Nyagasani azi ko ahari kandi yemeye ko nawe akurira muri twebwe. Niyo mpamvu rero tugomba kuba maso. Ngewe ninkubwirira ijambo ujye ufata miri gufitiye akamaro, itagufitiye akamaro rijugunye, ariko nta mpamvu yo gufata ibintu ngo uvuge ngo ubigeneralize. Hari nk'abavandimwe bakunda kumbwira ngo twari turi kumva audio ngo ariko ngo hari umuntu wavuze gutya, ugasanga nka rimwe mu kwezi uwo muntu aravuze, kubera ko hari umuntu waje wabonetse wanenze wenda akajambo kamwe. Ibyo rero ntabwo ari byo, kuko tuzi neza ko urumamfu n'ingano biri kumwe. Niba rero uri ingano kura nk'ingano, niba uri urumamfu ubwo uri urumamfu. Ariko ndagira ngo mbabwire bavandimwe, aya maturo mbakangurira gutanga, iki cya 10 mbabwira gutanga, ntabwo ndi kukibasaba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndagira ngo mbabwire ngo nubwo tugomba gufasha abakozi b'Imana, ariko hari abakozi b'Imana benshi bari kwicwa n'inzara, hari abakozi b'Imana benshi bari gupfa nabi, kubera yuko abantu b'Imana mudashaka gukora mu mufuka. Kugeza naho mubaza ngo ese na credit ya banke ngo umuntu yatangaho 1/10. None se credit ya banke ntibayanditse ku mazina yawe? None se si wowe uzishyura? Hari undi uzakwishyurira? Niba ukunda Imana se wahishira Imana iki kufite amafaranga? Niba ari n'uwaguhayura agupfumbatije urayibwira uti Mana uzi ko runaka mpfumbatije ya naye, kuko mbere yuko yagupfumbatiza Imana iba yabirebaga. Haleluya, haleluya. Muvandimwe rero wikwibaza byinshi, ngo ariko Imana nzayiha iki, ngo ndeke iki? Yihe byose, kuko nayo nta kiba yakwimye. Erega iki gusaba ni akantu gato. Kandi reka nkubwire, hari n'ubwo Imana yemera ko tugeragezwa kugira ngo irebe imitima yacu. Ntabwo Imana ikeneye amafaranga aturuka mu ntoki zawe, ntabwo Imana ikeneye kwambara imyambaro ituruka kuri wowe, kuko niyiguha. Ahubwo icyo utanze kikuzanira iki? Umugisha. Ibyo bintu
twarabivuze cyane. Kubw'ibyo rero muvandimwe wanjye nkunda, hagurukira guhigura umuhigo wahigiye Imana, hagurukira gutanga 1/10, uhagurukire gutanga amaturo, ni wowe bifitiye akamaro. Haleluya. Birashoboka ko waba uri guhembwa amafaranga 1000 kubera yuko hari 10 wamize. Wenda nutangira kugitanga, wenda bizagomoroka, imigisha yawe izagomoroka, aho byari byaragomeye bizafunguka, nuko wongere ubu umunyamahirwe, uzature mu gihugu cy'amahirwe. Haleluya. Igihugu cy'umunezero uzagitaye. Muvandimwe rero, Imana iguhe umugisha. Ndizera yuko umvise bigufitiye akamaro. Nanjye ngerageza gusubiramo kenshi, ngasubiramo ibintu bimwe, ngira ngo byibuze nituva ku ngingo iyi niyi tuzayiveho tuyumvise neza, kandi tuzayiveho twese tuyumvise kimwe, kuko nanjye nubwo mba ndi kukubwira, mba neganya ko nawe uzahura n'abandi ukababwira. Birakwiriye rero ko ubabwira ibyo wumva. Iyi nyigisho y'amaturo tuyitinzeho cyane, kandi n'ubundi ntituranayirangiza, ariko ndahamya neza ko uyu munsi uramutse uhuye n'umuntu akakubaza ku cyerekeranye n'amaturo, hari icyo wamusobanurira, kubera ko hari icyo wumvise. Ibyo rero nibyo nshaka, kandi noneho mbere yo kujya kubwira n'abandi, nawe uzabanze wibwire, ubanze ukiranukeho ku giti cyawe, nurangiza ubwire n'abandi bakiranuke, buri wese ku ruhande rwe. Nuko igihugu cyacu kiba igihugu gitemba amata n'ubuki. Izi ntambara ziriho hirya no hino, izi nzangano, ubu bwicanyi byinshi biterwa n'iki? Biterwa nuko abasenga twagomeye imigisha yacu. Ntabwo imigisha ikimanuka, ntabwo tukibasha kurwana n'ubwoko bw'abanyamahanga ngo tubutsinde, kubera ko tutagifite Imana yacu. Haleluya. Imana yacu twayiteye umugongo, cyagiye twangaga kumvira amabwiriza yayo. Muvandimwe nkunda rero, igihe kirageze kugira ngo tugaruke ku isoko, twumva amabwiriza y'Uhoraho, twumve icyo adusaba. Yezu yongeye arambwira ati, umuntu ugitsindwa aho ngaho aratsindwa n'itegeko rya mbere mu mategeko y'Imana. Ati niwirwe ubitindaho mwana wanjye, wowe wirwe usarara ubwira abantu, umuntu itegeko rya mbere mu mategeko y'Imana ritsinda, n'ubundi ntacyo uzakora kugira ngo ahinduke. Urajya ukunda Nyagasani Imana yawe n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'amagara yawe yose. Itegeko ryo gukunda. Urajya ukunda Nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose, n'imbaraga zawe zose, n'ubwenge bwawe bwose, n'ibikorwa byawe byose, n'ubushake bwawe bwose, mbese ibyawe byose bibe mu gukunda Nyagasani Imana. Mbwira ukuntu wakunda Nyagasani Imana ukamuhisha ko ufite credit. Mbwira ukuntu wakunda Nyagasani Imana n'umutima wawe wose ukamuhisha ibyo ufite. Wewe ntabwo natanga 1/10 ngo kuri credit ngo ntabwo ari yanjye ni yande. Urabura urukundo, ntabwo ukunda Imana uko bikwiye. Si nkubwira ngo genda uyahe runaka, nushaka kuyajyane mu rusengero, ari kugira icyo ukora. Haleluya. Hari n'umuvandimwe ambwiye ngo ariko rero ngo ndumva ngo byaducanga ngo kuyajyana mu rusengero, ngo ndumva utwayajyana ngo mu rusengero gusa. Ndamubwira ni muvandimwe, niba waragiriwe ubuntu ukaba ufite ukuntu ushobora kubyitwaramo, ugafata icyo 1/10 ukajyana mu rusengero, ikindi 10 ukakijyana hana, n'ukuri bikore. Ariko nge nabwiye abakristo gatolika nikora ko atari itegeko ryanditse mu mategeko ya Kiliziya, kandi turayafite. Ubwo icyo gihe ubikora uko nguko. Niba rero uri mu rindi dini ritegeka ko ugomba gutanga 1/10 kijyane mu rusengero, niba ushobora kubona 2 by'icumi, 1/10 cyo mu rusengero n'ikindi 10 cyo kujyana mu bavandimwe, bikore. Nukuri nawe nzabangamira. Sina ngombwa ko mungisha inama mu buryo mutanga amaturo. Nje mbere ku murongo ugororotseho gutanga amaturo, nkurikije icyo Bibiliya ivuga, hanyuma nawe uzareba niba uwo murongo wawe ugendamo cyangwa se niba utawushobora. Imana rero iguha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.